Haleluya, Imana ishimwe, cyubahiro n'ikibi cy'Imana, izina ry'Imana yacu nirihimbazwe, izina ry'Imana yacu nirishyirwe hejuru. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Izina ry'Imana yacu nirihimbazwe, Kristo wabambwe niyamamare mu ijuru no mu isi. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Uyu munsi turi kuwa gatatu, itariki ni 20, ukwezi ko ni ukwa gatanu, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane y'uyu munsi turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho ni 60. Turasoma muri Yesaya mu bice byaho 60, haranditse ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira, kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Amahanga azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga uvyukanye kurabagirana. Ubura amaso yawe uraranganya urebe, bose baraterana baza bagusanga, baje aho uri. Abahungu bawe bazaza baturuka kure, n'abakobwa bawe bazaza bahagatiwe. Niho uzareba ugacya umutima wawe, uzikanga hanyuma waguke, kuko ubwinshi bw'ibiturutse mu nyanja bizakwegurirwa, n'iby'ubutunzi bw'amahanga bizaza aho uri. Amashyo y'ingamiya azakudendezaho, ingamiya nto z'Imidiyani n'iza Efa zose zizaza zituruka i Sheba, zizaza zihetse izahabu, n'imibavu zerekana ishimwe ry'Uwiteka, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Iri jambo riravuze ngo byuka urabagirane, ari nacyo kiganiro cyangwa se ari nayo porogaramu tugenda tuvuga buri munsi, yitwa byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Icyanditswe n'ubundi tugenderaho kiba muri Yesaya 60. Iki nicyo cyanditswe, bivuze ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Haleluya! Iyo mvuze iri jambo ndanezerwa cyane, kubera ko iri jambo rivuga kubyuka, bivuze yuko hari umuntu wigeze kuryama. Ni ukuvuga ngo waryamye kandi utabishaka, ari ibyakuryamishije. Waryamishijwe n'agahinda, waryamishijwe n'amadeni, waryamishijwe n'ubukene, waryamishijwe n'uburwayi, waryamishijwe n'amagambo abantu barakuvuze, baragusebya, barakurwanya, bakumerera nabi cyane. Ariko ijambo riravuze ngo byuka. Haleluya! Hari ahantu umaze igihe uryamye, hari ahantu umaze igihe uryamye, waryamishijwe n'imbaraga z'umwanzi Shetani. Uraharyama urahatinda, uraharyama urahababarira, uraharyama ubura uwahakubyutsa, uraharyama ubura uwagufata ukuboko. Ariko ndagira ngo mvugane nawe nonaha, Imana intumye kukubwira ngo byuka urabagirane. Haleluya! Akira kubyuka mu izina rya Yesu. Icya kabiri, numara kubyuka wakire kurabagirana. Imana ihe ubuzima bwawe kurabagirana, Imana ihe izina ryawe kurabagirana. Reka nkubwire, iyo habaye kurabagirana ku buzima bw'umuntu, ibintu byose biragushaka. Ntabwo wongera we gushakisha ibintu, oya, byo biragushaka kuko habayeho kurabagirana. Ijambo riravuze ngo byuka urabagirane, byuka urabagirane. Haleluya! Umva mama, byuka urabagirane. Umva papa, byuka urabagirane. Umva wa mukobwa we, byuka urabagirane. Umva wa musore we, byuka urabagirane. Ariko wakwanditse muri comment ukandika ngo nonaha ndabyutse, nonaha nakiriye kubyuka. Haleluya! Hari ahantu umaze igihe uryamye mama, hari igihe urankurikira umaze igihe kinini uryamye ku gisasiro cy'uburwayi.
ariko none akira kubyuka mu izina rya Yesu. Hari ibyakuryamishije, hari ibyakunanije, hari ibyagutsikamiye, hari ibyakwicariye, hari ibyakurwanyije, hari ibyakwambuye ijambo, ariko none ijambo riravuze ngo byuka, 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 byuka urabagirane, byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Byuka urabagirane mu izina rya Yesu. Byuka urabagirane wa mukobwa w'i Siyoni we, byuka urabagirane mu izina rya Yesu. Umaze igihe uri mu mubabaro, umaze igihe uri mu gahinda, ariko byuka urabagirane. Haranditse ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Haleluya! Kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bugize gute? Bukurasiye. Umva nkubwire ngo dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Haleluya! Umva nkubwire, igihe kirageze ubwiza bw'Uwiteka bukagaragara ku buzima bwawe. Igihe kirageze imbabazi z'Uwiteka zikagaragara ku buzima bwawe. Igihe kirageze abantu bakabona Imana wasenze. Bamwe barabaza ngo Imana wasenze irihe? Abandi bakavuga ngo Imana wasenze ko tutayireba. Ariko igihe kirageze ngo babone Imana wasenze, bagiye kuyibona. Hari Imana wasenze abantu ntibayizi. Hari Imana wasenze abantu ntibabyumva. Abantu hari Imana wasenze. Hari Imana wasenze. Imana y'amahoro itugirire neza. Imana itugirire neza. Ngo kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho, amahanga azagana. Haleluya! Ngo azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. Umva icyo kintu, amahanga azagana umucyo wawe. Icyo ni kimwe. Kabiri, n'abami bazagusanga ubyukanye kugira gute? Kurabagirana. Imana itugirira neza. Kuko ngo abantu baguteye umugongo baragusiga, abantu baguteye umugongo barakureka, abantu baguteye umugongo barakujugunya. Nawe uyu munsi icyo gihe warirebye ukareba ukavuga uti ariko se ibi bintu bizemera kweli? Bizaca mu zihe nzira? Mbese bizagenda gute? Mbega abantu barakuretse, nawe ugeze aho urareba wumva uriyanze. Ariko ijambo riravuze ngo amahanga azagana umucyo wawe. Umva ngwire, abantu bagiye kugana umucyo wawe, abantu bagiye kugana. Umva ngwire, Imana iguhaye agaciro hahandi abantu bagiye kugushakisha. Imana iguhaye agaciro hahandi abantu bagiye kugukurikira, hahandi abantu bagiye kukubaza ngo mbese Imana wasenze bimeze gute? Ngo kuko ngo n'abami bazagusanga. Kubera iki? Ubyukanye kurabagirana. N'abami bazagusanga kuko ubyukanye kurabagirana. Ubura amaso yawe uraranganye. Haleluya! Ubura amaso yawe uraranganye. Ibi ngibi ntabwo ari inzozi, ibi ntabwo ari murare, ntabwo ari motivasiyo. Wowe urarwaye nonaha. Imana y'amahoro ivuze kugukiza nonaha. Umaze igihe uboshye, Imana ivuze kukubohora nonaha. Umaze igihe ufite amadeni, Imana ivuze kukwishyurira nonaha. Ijambo rivuze ngo noneho ngo ubura amaso yawe urebe. Bose baraterana baza bagusanga, baje aho uri. Abahungu bawe bazaza baturuka kure, n'abakobwa bawe bazaza bahagatiwe. Haleluya! Abahungu bawe, ariko so ni mashando w'ibirifa. Abahungu bawe bazaza baturuka kure, ngo n'abakobwa bawe bazaza bahagatiwe. Niho uzareba ugacya, umutima wawe uzikanga, hanyuma waguke. Haleluya! Ibintu Imana igiye kugukorera biragutera kwikanga. Ibintu Imana igiye kugukorera biragutera ikikango, kuko Imana ikoze ibintu binini, Imana ikoze ibintu bigari, Imana ikoze ibintu byagutse mu rugo iwawe, ku buzima bwawe, ku bana bawe, ku mugabo wawe, ku mugore wawe, mu rugo rwawe, mu muryango wawe, mu kazi kawe, muri bizinesi yawe. Aho ngaho niho Imana igeze, ikozemo ibintu binini. Nawe ubwawe ugiye kubireba uvuga uti wati ni ibiki bibaye? Kubera iki bigenza bite? Kubera iki? Imana igiye gukora ibintu biri bugutere kwikanga. Imana igiye gukora ibintu biri bugutere gutangara. Imana igiye gukora ibintu biri bugutere kuvuga uti se ibi ni ibiki? Imana ije gukora ibintu binini.
Imana ije gukora ibintu byagutse, Imana ije gukora ibintu by'imbaraga, Imana ije gukora ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe, Imana ije gukora ibintu bidasanzwe mu mibereho yawe, mu buzima bwawe, mu muryango wawe, mu rugo rwawe, mu kazi kawe, muri karitsiye utuyemo. Imana ije gukora ibintu bidasanzwe, nawe ugiye kubireba wikange mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro itugire neza. Hanyuma waguke, kuko ubwinshi bw'ibiturutse mu nyanja buzakwegurirwa, n'iby'ubutunzi bw'amahanga bizaza aho uri. Haleluya! Ibintu bigiye kugushakisha, ntabwo uzongera kubishakisha, byo bigiye kugushakisha. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe. Mana, ndagushimye ko utabaye ubwoko bwawe. Umuntu wese warungurikiye, muremera igitangaza mu izina rya Yesu. Reka umuhereze gutangara, reka umuhereze gutangara, reka umuremere ibimutangaza mu izina rya Yesu. Haleluya! Kora ibikomeye ku buzima bw'uyu muntu, ukomeze kwiyerekana kandi ukomeze kwigaragaza. Urakoze Yesu, amen. Mana iguhereze umugisha. sharinga ubu buhanuzi, bwoherereza abantu 5. Iyi video niba uyumvishije, yoherereza abantu 5 mu izina rya Yesu. Yoherereza abantu 5, inshuti yawe, umuvandimwe, umuntu ukunda, mwoherereze nawe abyuka arabagirane mu izina rya Yesu. Mwoherereze mu izina rya Yesu. Kanda subscribe niba utarayikora, no comment yawe ni ingenzi, like yawe ni ingenzi mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro iguhereze umugisha, amen.